Nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikira Voice of Rwanda TV dutangiye isomo kwiga kudoda season 19 episode ya 6 aho turi gukora iriba ryacu muri kureba hano. Nkuko ureba rino riba rero rifite zino moderi ziri mu gatuza, ziri mu kaboko, ku rutugu zose uri kuzibona. Ibi byose turi kubikora neza akantu ko kandi. Reba hano mu gatuza tegereze neza, harimo bira Ep6 bigera muri 3, harimo iriya moderi yindi hari ku ruhande rumwe no ku rundi ruhande. Hano ku kaboko naho amaboko yacu aratoboye, si ibyo gusa afite n'izindi moderi. No mu rutugu hejuru naho uri kubona ko hari indi moderi. Si nibyo gusa wenda mu mugongo nta moderi hari, ariko naho uri kureba ukuntu hameze. Ni ukuvuga ngo ibi byose turi kubikora akantu ko kandi. Twatutse kuri episode ya mbere, ubu tugeze kuri episode ya kangahe? Ni ukuvuga ngo hano tugeze niho turi gukomereza nyine. Mbere na mbere sasa rero kabaza nkwereka incamake uko bapima byose byose muri episode ya mbere, uko bandika ibipimo nuko babigabanya. Nagiye mbibereka nababwira ati barenzaho na kutire gutya. Si ibyo gusa twagiye no gushushanya, ibi byose mwarabibonye. Na nyuma yo gushushanya turakomeza turakata. Iyo umuntu amaze gushushanya umwenda nyine arawukata, kandi nakubwira ati dore hano no haba hari izingiro rya moderi uri gukora cyangwa se ry'umwenda, kubera ko hano n'ubu ugomba kwitondera mu gukata, mu gufata igitambaro ukagikata. Nama moderi, dore ya moderi ari ukaboko, dore ngaye. Ibi byose twarabikoze muri episode ya mbere mwarabibonye. Urabona ko amaboko yacu kwa kundi wabonye yuzuye kwiriba yameze. Dore byose ni ukuvuga ngo ibi byose dore naho ndimo ndatunganya amaboko. Si nibyo gusa, dore hano ni za moderi zindi nazo zamenya ibyo ari byo, dore izindi za moderi zo mu gatuza. Tugakomeza n'ibindi bigiye bitandukanye. Ni ukuvuga ngo hano manakorera incamake wibuka neza. Dore iyi ni ya moderi, do hano ntabwo hasi ku kaboko se ku rutugu ko ameze kuriya. Si ibyo gusa, mu maboko imbere ni ukuvuga ngo imbere ku gatuza kwiribaya, dore ni kuri ahameze. Ibi byose mwarabibonye. Si nibyo gusa, kubera ko hano hagomba kujyaho n'ibipeso, hanyuma n'amapeso nabyo tugomba kubyiga mukabimenya. Tugakomeza nkaho bwa tepensi bazikora gutya, ugakata gutya, ukamanuka gutya. Abantu benshi gutera ipensi birabacanga, ariko hano ugomba kubisobanukirwa. Si ibyo gusa, buri kantu kose ni imashini. Ibi byose ni cyambake bankwereka kugira ngo wa muntu uri kwiga, wa muntu ufunguye isomo bwa mbere, wa muntu utazi ngo bivahe birageye, usobanukirwe. Kuko umuntu ndabye ino video y'incamake nibura uhita umenya ngo ibintu bimeze gutya tugeze aha. Ni ukuvuga ngo ibyo ntabonye nibura ukajya kubishaka. Reka rero dukomerezaho nta gutinda. Kora subscribe no mukora subscribe, dukomerezaho nta gutinda. Nyuma yo uko subscribe sasa rero utarayikora, reka dukomerezeho. Episode yabanjirije iyi kwibutse neza aho twagarukiye. Mba nsubije inyuma gatoya. Twari turi kudubura amaboko yacu, ari nayo maboko ya nyuma asigaye mu kudubura. Narakubwira ati nyuma y'amaboko harajyaho gutangira sasa rero gutunganya moderi. Yego nyine guhindura, gutera ipasi tumaze guhindura birakenewe, ariko ntabwo biri butinde. Ibyo turi bwongere tugiye kudoda moderi zacu zireta zitangirwa, zireta ko zitangira gukorwa. Mwihanganire nyine ijwe. Mu kanya hari akantu kansekeje cyane, niyo mpamvu nyine hari ukuntu umuntu aseka nyine ngo agahogora. Nimba babyita ngo naguseka ugahogora, nimba wenda ngo ari ukureba ugahogora hagati aho. Hanyuma nyine niyo mpamvu akantu k'ijwi nyine, ijwi nyine ryahendutsemo ukuntu, ariko murabyihanganira. Hari akantu kare kansekeje, niyo mpamvu ndaseka cyane umwanya munini pe. Ni ukuvuga ngo sasa rero hano ndimo ndadubura amaboko. Narakubwira ati iyo tuyadubura dufunga ari hagati na hagati muri turiya tunyenyeri cyangwa turiya ducongo. Niho twihutira gufunga bwa mbere. Hari ahandi ku mpande haza nyuma wumva ku kantu ndi kongeraho ngo nyuma. Usibye hano hasi honyine naho ndi bufunge, ahandi hose ku mpande cyangwa hejuru byoho biraza nyuma. Niyo mpamvu ari amaboko mwikata nabanje kuyakatamo hagati na hagati. Nabanje kuyakata hagati na hagati kugira ngo muri cya gihe nzaba ngiye kuyadubura bizamfashe kuyadubura no kuyahindura. Narakubwiye ati iyo hariho ku kaboko akanyenyeri karenze kamwe, ugomba kubikora kuriya. Mu gihe cyose hari akanyenyeri kamwe, birashoboka cyane ko wari ku kaboko haba akanyenyeri kamwe. Icyo gihe urabanza ugafunga akanyenyeri gusa, ntabyo kujya gukata birango twakase mbere akaboko tugasatura, ntabwo biba birimo. Udubura akanyenyeri gusa, hanyuma ugahita kuhindura. Ka kanyenyeri kamara kwihindura ukabona kudubura no ku zindi mpande ukazifunga ariko bihinduye. Ibyo bintu nimba utabisobanukiwe tuzabyiga, uzabibona. Nzakora moderi ifite akanyenyeri kamwe ku kaboko, hanyuma mbikwereke neza. Gusa ibintu byose biba byoroshye da. Hari umuntu ushaka kwereka ino moderi akavuga ati ndashaka ko ngiye bitoboye rimwe, ugasanga biragucanze. Ni gute wakora moderi itoboye kabiri, itoboye rimwe bikakunanira? Ntabwo byakunanira. Noneho binakunaniye, noneho uzakate kuriya nta kibazo nabyo. Nyuma yaho bikore nk'uko turi kubikora nabyo nta kibazo, nta kondi. Ariko mu gihe itoboye rimwe, ntabwo nyine kenshi iyo ubizi ntabwo iri gukata.
hariya rero tumaze gufunga aho tugomba gufunga hose, nyine ufata umukasi ugakata papuline ziba zirengaho inyuma, murabizi nk'umuntu nyine ukata nyine ibintu by'ibitepe biba birengaho ku ruhande, turiya dupapuline mba nkuraho watuvuga ngo wenda ni nk'ibitepe, gusa iyo iba ari nini idufasha kudubura ahandi, ntabwo wihutira kuyijugunya. Ariko nka kariya gapapuline kaba kari muri kariya kanyenyeri mo hagati, kariya ni agatepe, sinzi ko hari ahandi hantu wakadubuza akantu kangana kuriya. Iri somo ni muryihutire cyane, muryige vuba vuba twige n'ayandi masomo, ibyo kwiga birahari byinshi. Narakubwiye ngo hari iriribaya, hari indi kaza ushaka ko tuziga, sinzi ngo izatangira ryari, gusa ndumva ishobora kuzatangira nidusoza ikoti naryo turi gusatira ku musozo, mwabibonye. Ni ukuvuga ngo nimba ubonye iri somo iri ngiri narisohoye, ubwo ikoti naryo hari ibindi bice byaryo byasohotse. Sasa rero ni ukuvuga ngo nitumara gusoza ikoti, season ya 19 mukiri kuyireba, hashobora kuzahita haziramo indi season ya 20 y'iyo kanzu. Niyo mpamvu nakubwiye ati ntuzajya ubona nsuye akavidewo ujye uhita ugafatirana, uko utinda niko ziba nyinshi, uko utinda niko tuzakubana nyinshi, kwiga bikakugora. Ngo ndi kubavanga? Ntabwo ndi kubavanga. Niyo kubera iki ku ishuri bisanzwe habaho isomo ngo rya mate, ngo biology, ngo chemistry, ngo history n'andi masomo agiye atandukanye. Kuki hatabaho isomo rya mate gusa bari kubirimo ibintu byose? Kubera iki? Neza kuki badatekereza ko baba bari kuvanga abanyeshuri? Ngo none kwiza imibare mu gitondo, ngo mukanya ngo turiga ngo English, ngo mukanya ngo turiga ngo chimie, ngo mukanya ngo turiga ngo iki, cyangwa muri primary wenda bavuge ngo turiga ngo imibare, ngo social, ngo ibiki ari amasomo yo muri primaire. Kuki se batavuga ngo abanyeshuri biga imibare gusa? Rero nawe niyo mpamvu nkubwira ngo ntago wavuga ngo ni gute season ya 18 itararangira tukaba turi kwiga ya 19, ni gute ya 19 itararangira tukiga ya 20. Byose birashoboka, buri kintu cyose gihereza umwanya. Ndetse mwarimu yaje kwigisha amasomo mu ishuri, wagize ngo ntaza kwigisha kugira ngo ubifate mu mutwe, kandi akirengagiza ko hari n'ibindi umaze gufata mu kanya by'uwundi mwarimu, akirengagiza ko ugiye kuvangitiranya ibintu icyarimwe, ko bishobora kugucanga, kuko abazi ko ufite ubumenyi ku buryo ushobora kubifata byose bigakunda. Rero naho nimba turi gusohora season ya 18 iga, nimba ya 19 ibonetse iga, niya 20 niza iga, n'ibizira rimwe byose ubyige, icyo nzi cyo uzabifatira rimwe bigende neza. Burama nsubije umuntu wabibazaga icyo kibazo, kandi aho hantu rwose sinzi ko hari ikintu harenzaho, kubera ko nta umva babana babashakira urwitwazo utari aho ntiwarubona. Nyuma yo kudubura akaboko kacu sasa rero akatsiko kanyumara, wasigaye iki? Kwa tuntu ko muri Togo turiya ntabwo turi butudubure, turiya tuzajyaho moderi gusa. Noneho moderi nijyaho ni nkaho tuzaba twidubuye kubera iyo moderi izaba igiyeho. Rero ntabwo dushyiraho papuline, ntabwo ari ngombwa. Yego ushaka wayishyiraho, ariko si ngombwa pe, si ngombwa. Nanabikoze aba ari amakosa nyine. Ntabwo hari umuntu uvuga ati ngiye kugira ngaragare nk'umuntu w'umuhanga ngo byose mbyubahirize, niba aho ngaho ati biriya si ngombwa. Ushatse wabikora ariko si ngombwa. Rero kudubura birarangiye, igisigaye tugiye guhindura. Ntabwo birarangira, kucyo mutari mwanyibukije aka nako karasigaye, kano tugomba kukadubura. Kano kantu rero nubwo rwose mba nagakase, ariko buriya ntabwo kwiriba kaba kanagaragara. Hari akandi kantu k'umukara kaba kariho, niko kagaragara, ariko ubundi akangaka ntabwo kagaragara, kubera ko nyine gakoze kuriya ukabona gasa n'igitenge. Rero iyo kari ku gitenge n'ubundi wabona ni nk'umwenda umwe. Bishatse kuvuga ngo kereka wenda hari ukuntu umuntu agakora kuriya akagakikiza wenda kariba ku mpande kugira ngo kabashe kugaragara. Birashoboka cyane ko umuntu yabikora, ariko nyine njyewe iriya moderi niyo nakoze, kuko umuntu wamaye iyi moderi ngo nyigishe hari utuntu imbere tumeze nka karanasizeho. Hari ukuntu nyine moderi ushobora kuba yarakozwe wenda n'umuntu w'umunyamahanga, bafite ibikoresho tudafite, cyangwa asizeho igitambaro wenda bitewe n'uko yayikoze kera ibyo bitambaro bigihari, ubu ngubu ntibigihari. Ngiye kugira ngo ngirageje mbere nkaho ngiye gusanisha nayo, nshobora kutabona igitambaro gihuye na cya kindi, ariko nibura nkagerageza gukora ibimeze nka bya bindi n'ibitambaro bitahura. Wabyumvishe? Ni ukuvuga ati nibwo buryo. Rero umuntu wigira hano rwose shobora umunyamahirwe ni ukuri, dushishikariza n'abandi nabo baze twige, kuko amasomo aracyaza kandi menshi. Hari umuntu wambwiye ngo nzabigice n'amajipo ngo ya puwaso, ngo nyine jipe gikwembe. Ibyo bintu biri muri gahunda ndimo kubitegura, gusa nyine inkunga zanyu zibigiramo uruhare cyane.
niyo mpamvu mubwira ati dutera inkunga nkawe wabimbwiye rwose nyine ufite uburyo uhita ukanda n'akanyenyeri uko kaba kangana kose nta kibazo. Noneho basi iyo mbona serivisi irimo iraza nanjye bituma ngerageza gushora mu masomo agiye atandukanye kugira ngo tuyige. Ariko iyo nta nkunga ziri kuboneka se nakoresha iki? Simubizi koko kano kantu rongeye ukadubura ni ukuvuga ngo ndafata ubwiza bwako mburiyobanyishe n'igitambaro cy'igitenge nta kibazo. Noneho mpite mfunga rwa ruhande rwo hasi. Ubonye ko ndi gufunga uruhande rwo hasi ngende mafunge ngere muri ranguni kandi inguni yikore neza. Nabigishije ukuntu bakora inguni neza y'imashini yawe utayizeye mina nkaho usubije inyuma gatoya. Wabibonye kariya kantu kariya nkongera ngasubiza imbere nkageza aho ngomba kugeza noneho nkabona gukata neza. Biriya bintu mba mbikoze mu rwego rw'uko hari umuntu udodesha imashini yiwe noneho ikaba yakora inguni ariko akadodo ko mu nguni hamwe hagati n'agati ntigafatemo. Agahita ahindukiza imashini agasanga ya nguni ntago yikoze. Noneho wahindura umwenda ugasanga kugira ngo yikore inguni hikoza akantu kameze nk'agakorosi. Inguni nayo kandi twebwe tuba dushaka inguni. Niyo mpamvu kari akantu ko gusubiza imbere n'inyuma ni akantu k'akabanga mba nkwibiye nyine nk'umuntu w'umushakashatsi. Nawe ugomba kuba umushakashatsi. Hari umwarimu duheruka kuganira rwose namuhaye umwanya turaganira ndamusuhuje cyane ambwira ati nanjye ndigisha ariko nyine hari igihe nyine umuntu afata umwanya akabanza akihugura akiga kuko ntabwo rero niyo wakwigisha ntabwo uruzi ibintu byose. Nanjye reka burandiga wari uzi ko niga ugiye kumva sese mwarimu yiga iki kandi yigisha. Noneho nimba wiga bivuze ngo nawe ibyo uri kwigisha ntabwo uri seriye ntabwo ari byo. Nimba atari byo se umwenda wuzura gute kandi atari byo? Nibyo ariko gerageza gukora ubushakashatsi kandi umuntu akora ubushakashatsi aba ari kwiga. Uri kwiga uri kumenya ibyo utaruzi. Iyo umenye ibyo utaruzi uri kwiga. Rero nizere ko utazavuga ngo nta mwarimu wiga ngo mwarimu yiga nyine aba yarize ahubwo baba bari kwigisha ntabyo kwiga. Rero nkomeza gusuhuza uwo mwarimu rwose komeza kurikirana akantu ku kandi birafasha cyane. Hari ukuntu rwose wiga ibintu nawe ukongera ukabyigisha cyane cyane nk'umwarimu uramutse uje kwiga hano ugahera kuri season ya mbere. Tutonuma ndi gukata hano ni ukujya ngo nza guhindura bihindurike. Hano rero ni ukuvuga ngo uwo ukavuga ati ndashaka gushinga ishuri ryigisha kudoda. Ndakubwiza ukuri uhereye kuri season ya mbere hano wiga kudoda aya masomo yanjye ukagera kuri season y'ikote ya 19 ya 18 ni wenda ya 19 kuko yasohotse byose ukabyiga umva washinga ishuri kandi ukigisha. Kuko muri aya masizoni harimo ikabutura, ijipo droite, harimo iribaya, ipantaro, ishati, ipantaro nayo irimo ariko ntabwo irangiye neza ariko ndashaka kuzayikora neza isobanutse isa neza. Ikeye ko iyo nakoze yari yijimye bitewe nuko nta nifite ibikoresho bifatika. N'ubwo ngo ntibifatika ariko ibyo mfite biruta ibyo nakoresheje muri iyo pantaro. Rero ibyo byose ugiye ukabyiga nayo wakwigisha pe kandi birasobanutse. Ndetse umunyeshuri hari wakiga ibirenze ibyo tumaze kwiga. Nyine ngiye nkomeza gukora ubushakashatsi kugira ngo dukomeze tugere kure mu mamoderi. Hano nabona ko agatambaro kacu maze kugahindura ariko nafunze uruhande rwo hasi n'urwo hirya rusongoye kuranga hinduye wahise bibona. Wihangane binciyeho ntago mbibabwiye ndi kubikora nyine nshidutse byanciyeho ariko mwabibonye aho nafunze. Ugomba gufunga uruhande rwo hasi n'urwo mu ruhande rujya hagati na hagati mwiribaya ukahafunga. Noneho uruhande rujya mu kwaha ukarwihorera kuko rwa ruhande ruhura no mu kaboko. Noneho uruhande rwo kuje tukarwihorera ko kuje sazajya akantu kameze nk'akareba k'igitenge. Nyuma yaho noneho sasa rero nyuma yo kudubura agiye gukurikiraho iki tugiye gukora moderi. Moderi rero aho bita ngo aho ruzingiye ni muri moderi. Ako se ubundi imbere ya moderi buriya ntago umuntu yabanza agahindura n'ipasi biriya yadubuye umuntu akabanza agatera ipasi bikajya ku murongo. Ndumva ariko byaba ari by'uruhande rumwe. Noneho umuntu akajya muri moderi biriya byarangiye ariko nta nubwo ndi kwibuka ngo nakurikije iki. Nanjye reka nanjye hano bameze nk'umuntu uri kwiga kubera ko iyo bino bintu nabikoze nyine haba hashize igihe. Nk'iyi video nayikoze nko mu cyumweru gishize cyangwa icyumweru n'igice gishize. Ni nko mu cyumweru gishize. Yabaze ko ndi kwisobanura hashize icyumweru. Bitewe nuko hari izindi video mba nibereyemo, hari ibyo ndi gutunganya ubu nka season ya 20 ndi kwitegura. Rero rimwe na rimwe nanjye mbameze nk'umuntu uri kureba ibintu bishya kandi agatana nabyisangamo nkabisobanura kuko mba mbese. Hano reka mbaze mpindure. Nibyo byiza. Byaba byose ndadobuye ngiye kubihindura. Biko ko ibipande by'inyuma twafunze ku ijosi. Kubera ko ku ijosi ry'inyuma nta moderi zajyaho. Noneho ngiye kubihindura ibipande by'inyuma n'iby'imbere n'icy'imbere kimwe. Ngiye kubyita bibiri kandi icy'imbere ni kimwe. Aho bizaba bibiri naho haba hari.
ku muntu wese uvuga ngo iby'imbere ntabibaho uramita nishyira mu cyimbo cy'umuntu wese ubona urwitwazo ngo icy'imbere nta kibaho ngo urasebye reka ni ukuvuga ngo moderi za kuruwaze se uzi ko zigira ibipande bingahe imbere zigira ibipande bibiri by'inyuma kuko imbere inyuma hashobora kujya imashini noneho imbere kuko kwaba yikoze kuruwaze ni kwa kundi ibipande biba bisobekeranyije bivuze ngo biba ari bibiri bisobekeranyije urumva ko imbere haba hari bibiri n'inyuma hakaba hari bibiri kandi kuruwaze nandi amashaka ko tuyiga hari agakanzu nshaka ko tuziga ka kuruwaze umva gafite kuruwaze nziza cyane rwose narayikunze ariko ni munshyigikire nyine hose mwaneye inkunga tukaba twabigeraho yiga buriya n'ubushobozi mba nabuze tavuga ati veretse moderi Rwanda TV ngo afite amafaranga no mukire ni gute abasaba inkunga kandi afite amafaranga none tukankubaza wenda da nkuko binyifurije nanjye ndabishimiye kandi bingirirweho nzayagire ariko nayo make aboneka ndongera ngashoramo hano no kuri kugira ngo ibiko twakiga rero nyine ndashirirwa muri ukuntu mwabigenza twiga byinshi birushijeho singiyo nimero hasi nimero iri muri groupe nimero ya WhatsApp ubu ngubu hari umuntu uvuze ati ifite utuntu tw'utubazo nawe urimo urambwira ngo ibiki kandi disi ntabwo uzi ko ibi bintu biba biri kugufasha kandi bizagufasha cyane kurushaho si uba wanyuzwe koko hano sasa rero ndimo ndahindura bya bipande byacu ngiye kubihindura mare kubihindura agapasi ipasi ntabwo iri butindire ntabwo ari ikote ngo ngiye gusanza amakutire ahangaha wongeye guhita ntera ipasi kuri bihite birangira duhite ko dukomeza bishatse kuvuga ngo rero wowe kurikira neza akantu ku kandi episode iri bukurikira iyi ngiyi ibintu by'amamoderi tugiye kubyinjiramo ntucikwe umva izingiro rya mbere kuri ino ribande ziriya moderi kuko sempure yo murayizi iyi bari imeze kuri murarizi imoderi mwiza kenshi mushaka season na 19 episode ya 7 iraje vuba kandi ikindi umenye neza ko wakoze subscribe nimero y'inkunga ngiye aho ngaho guteranya 258 amazina ni Valence ku bindi bisobanuro unyarikire kuri WhatsApp bye bye hagati aho dukomeza gushimira umuntu yakoresheje ino moderi kugira ngo ayibona yige hanyuma namwe akayobereza kugira ngo muyigiremo tugomba kumushimira ari nako mukomeza kudushyigikira modotera inkunga kugira ngo tuzakomeze dukore n'izindi moderi siko bimeze murazikeneye dukeneye kwiga byinshi kandi birenzeho bye bye ndabakunda cyane